Tito Harerimana benshi muramuzi cyane ku mbuga nkoranyambaga by'umwihariko akoresha Twitter cyane. Tugiye kuganira nawe ku bijyanye n'uburyo bwo gukoresha imbuga nkoranyambaga by'umwihariko ku bitekerezo byubaka. Tito waguye neza cyane. Yego. Ubundi Tito Harerimana ninde? Abantu barakubona cyane ku mbuga nkoranyambaga ariko ubundi ninde? Tito Harerimana ni umusore witwa Tito Harerimana n'ubundi. Mu Rwanda nka muri Kigali ikindi nkaba ndumwe makoresha imbuga nkoranyambaga cyane, ndumva ari ibyo by'imwe ariko umuntu akwiye kumenya. Yego, usobanura gute imbuga nkoranyambaga mu buzima bwawe bwa buri munsi? Imbuga nkoranyambaga bisobanura nk'ikintu kigali kandi ko ari inyanja ngari umuntu ashobora kujyamo akaba yarohama cyangwa se akoga karamba agakomeza karinga. Kuko na hantu hari amakuru hari kimwe cyose ushobora gukenera, rero amahitamo akaba ari ayo guhitamo neza. So kuri njye imbuga nkoranyambaga ni inyanja ngari. Bisobanuye gute inyanja ngari kurohama cyangwa se ukarokoka? Icyo gihe biba byagenze bite? Biterwa n'amahitamo yawe. Ikiba cyabaye ni iki? Ikiba cyabaye iyo ari inyanja harimo byinshi, ashokoza imihengeri, ashobora kuba amazi atuje. So rero aba ibintu byinshi, hari ibyiza, hari ibibi, hari ibyubaka, hari ibisenya. So amahitamo abara yawe. Iyo uhisemo bya bindi byubaka, ugenda hejuru y'inyanja neza utuje, ukambi ukagera hakurya, ukagera nyine ku byiza unyuze ku izo mbuga nkoranyambaga. So rero iyo ukoresheje nabi ukajya mubyo bisenya, ibyo bibi byandagazanya bishobora kugira ikintu byangiza, birangira nawe ubwawe ubyangirikiye ukarohama muri ya nyanja. Kuki wahisemo Twitter kurusha izindi mbuga nkoranyambaga? Twitter ikintu nyikunda cya mbere ni ibitekerezo. Ni ibikurimo, ni ibigusohokamo. Ntabwo ari nk'izindi mbuga kenshi ukoresha udafite nyine uburanga bwiza, udafite amafoto meza, ntibikunda. Ariko Twitter ni mu mutwe ibikurimo. Ibikurimo ibyo usangiza abantu. Si ngombwa ngo babaze isura yawe, si ngombwa ngo babaze ngo uturuka he. Ibikuvamo, ibyo ubabwira, nibyo bituma abantu bagukunda. So rero nkunda ahantu hari ibitekerezo kuko ni umuntu wuka cyane. Wakwiyumva gute mu gihe Twitter yaba ihagaze kuko bijya binabaho ntikore nk'amasaha runaka, wiyumva gute? Sima nshaka kubitekerezaho. Kuko Twitter byaje kurenga kuba ari urubuga abantu bose bajyaho. Ku ruhande rwanjye mbifata nk'aho ari ahantu umuntu akwiye kubuzima bwa buri munsi kandi akamugira umuntu mu buryo butandukanye. So rero uramutse uruvuyeho kwinjye rwose byambabaza, ariko ubuzima bwakomeza. Kuri Twitter hatangirwaho ibitekerezo bitandukanye mu ngeri zitandukanye. Wowe nka Tito Harerimana wafashe uwuhe murongo? Nafashe umurongo kwa positive. Kugenda murongo w'ibyiza, ibyagira mu munomaro. Ese umuntu nkurikira byibura hari ikintu gitashobora gukora? Kuba nkurikira hari ikintu yakunguka? Ese niba yagize umugisha umuntu akankurikira, abo bantu bankurikira byibura hari ikintu babonye nakoze cyangwa se bamfashe gukora cyagira abandi umumaro? So nafashe umurongo mwiza wo kugendera byo bipositifu, nkirinda bya bindi biharabikana bisenya, mpitamo ibyubaka, bya ibinyuma ku giti cyanjye, ibyubaka sosiyete, ibyubaka igihugu cyacu muri rusange, ibyubaka nk'urubyiruko. Ese nkanjye urubyiruko nkurikira ku mbuga nkoranyambaga bari umurangiro cyangwa se utungana, byibura hari ikintu banyigiraho. So rero iyo ushaka kugira ngo byibura ugire ikintu runaka muri sosiyete cyangwa se ahantu herakuherereye, ukora cyagira abandi umumaro cyangwa se ikintu bakwigiraho, hari bisaba kwigomwa. Yego, hatangirwaho ibitekerezo bitandukanye nk'ibyo ngibyo biba bitavuga neza umuntu cyangwa se igihugu kuko birahari. Yego. Nk'abantu byitwa ko binagaragara ko mukoresha izi mbuga nkoranyambaga cyane, murabibona mukabirenza ingohe mukavuga twebwe umwe tugomba kuvuga ibi ngibi byiza, cyangwa se hari icyo mushobora no gukora kuri ibyo ngibyo bibi biharabika mwabonye, hari icyo mubikoraho? Yego, gusa biri mu byiciro bibiri. Ntabwo nabwira ko byose ari byiza, nangiye kubeshya. Hari ikintu urubyiruko reka ariko nibandaho cyane, basa nk'aho batinye, bumva ko umuntu harabika igihugu kumusubiza gusa nk'aho ugiye kumubwira kumunyomoza, niba avuze ibabeshya ko abenshi baba babeshya, kumuvuguruza ngo wabaye umunyapolitiki, bakitiranya gukunda igihugu no kumunyapolitiki.
bakirengagiza ko gusubiza cyangwa se kunyomoza umuntu urwanya igihugu cyangwa se ugisebya ugihareka mu buryo butandukanye ari inshingano za buri munyarwanda wese. Bakabiyunga bavuga ati ni politiki, ntabwo ari politiki. So rero harimo ababikora neza bakasubiza abo bantu mu buryo bwabyo bakurikije nyine facts zirahari, imyaso birahari. Niyo umuntu ukubwira ati aho ngaho iwanyu bisha abantu kandi uhari ufite amakuru y'ukuri, wakare wa mbere unyomoza uwo muntu ubeshye kuko ahantu ura high life. So rero kubihunga akenshi navuga ko kugambanira igihugu. So rero ariko hari n'abandi batabyitaho, hari n'abandi babishyikira ukavuga ikinyoma akakunyomoza kuko bafite amakuru menshi kandi y'ukuri. Yego, nka Tito Harerimana, niki wishimira nkoreshe rya jambo wabashije gukora kigatanga umusanzu ufatika binyuze kuri iyi mihanda kuri Twitter? Ubwo ni umvuga. Okay, so ntago niki wishimira kuba uri kuri iyi mihanda ya Twitter? Icyo nishimira nuko byibura harimo abantu bumva ko ari kintu nafashe mu buzima mu buryo butandukanye. Ari ukuntu urubuga rwa Twitter ruduha amahirwe yo kuba ushobora kugira ikintu uvuga cyaba kizima gifite abantu umumaro ukagira benshi bagishyira gushyigikira. Ko gushyigikira niba ari umuntu ukore ubuvugizi akabona ubwo bushobozi yarakeneye. So rero hari byinshi nagiye ngaragaza nk'uvuga nshaka gukorera abantu nkabona abantu baranshyigikiye bikagenda neza. Abenshi bashobora kuba bizi umwaka ushize hari umwana mukobwa nabonye ku muhanda umunyeshuri ucuza agataraniga. So numva nyine birantunguye ni gute umwana acuruza udutaro akafite ni kari kwiga. Twese turi abana twaravuga ati tujya gukina football, tujya gukina umupira ariko ntafataga ikayingana kine. Ariko umwana yicaye ku muhanda gucuruza kwe ubuzima bubi ariko ari kwiga. Numva inkozi ku mutima ati se niba mfite platform isa nkaho ari nini kuki ntagagaze umwana byibura akajya ahantu heza abasha kwiga akiga neza kuko afite akaryo kwiga ntabashe ntabivangavaye kuko mpamya ko tubayibyiga neza. Kandi mu by'ukuri byarakozwe, abantu baranshyikira ba supporting umwana wone ishuri. Nejo bundi mishize hari ko twatangije n'abandi bantu benshi babifite umugira murabizi benshi ibiza byabaye mu Rwanda ejo bundi mu ntangiriro z'ukwezi kwa gatanu. Yego, abavandimwe benshi bagahura n'ibiza abangu bagapfa maza gasenyuka bakava mu byabo nyine byari byago cyangwa se icyaho kigura igihugu. So gutekereza n'abandi bajye bashyikira ntabwo buryo nkuru ibintu ngenyine. Akenshi ndabitekereza ko mafite abandi bantu kwanangisha inama bakuru kuko aha turi cyangwa se turi muno munsi twe bambaye bibayo twe bambaye bahageze byanga byakunda arimo abatubanjije bahabaye kandi baharenze amahoro bakabikora neza. Tufata nk'icyitegererezo nkabo ngo mbabona nkamwegera akambwira ati ibi bintu bikoze gutya byagenda neza akambitekerezo. So rero mu kubitekerezo y'abantu benshi nkabona mu byukuri birashoboka. Yego, ya bishyira mu minisiteri ishinzwe ibikorwa by'ubutabazi yarabigushimiye cyane kwegeranya ubushobozi kugira ngo mufashe abantu bahuye n'ibiza n'umusanzu. Hari benshi barimo kutwumva muri aka kanya ndi no kubibona bakoresha n'izi mbuga nkoranyambaga cyane Twitter. Hakorwa iki kugira ngo abantu bakangukire gushyira imbaraga mu bintu byubaka, mu bintu bigira aho bivana umuntu bikamugeza ku rundi rwego kuruta guterana amagambo cyangwa se kwandika ibiyo by'abantu? Ferdinand, murakoze icyo kibazo rwose mutima nayo ngifite ko gobe kukimbaza. Mfite ibintu bigera kuri birindwi numva nasangiza abantu. Icya mbere, gukora amahitamo meza. Yego, amahitamo meza binyuremo wihuta. Yego, kuko amahitamo meza. Icya kabiri, kugisha inama bakuru kandi ukazubahiriza. Icya gatatu, gukunda igihugu no kwemeza gukora kugira uruhare mu kucyubaka no kukirinda. Icya kane, kwirinda ibigare bibi. Icya gatanu, kurangwa na discipline, kuba umwizerwa mu byukoro kabunanga rugero. Icya gatandatu, ukora cyane. Icya karindwi no gusenga kuko nizera ko ibyo byose ushyizemo Imana bigenda neza. Yego, Tito Harerimana, urakoze cyane. Urakoze cyane Fred. Ni naha dusoreje.